Twari tugize ngo tubabwire ko ari umusanzu tuba dutanga, ntabwo ari runaka tuba ariko twanakwibasira. None se nimba waratwambuye, Warananiranye. tureke kukuvugaho? Warananiranye. Nimba warananiranye, tureke kukuvugaho? Abaye ikira, Mana yanjye! Ngeze ko mbona yiruka amasigamana, abaye iki, Mana yanjye we? Yewe, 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 ubaye iki? Ubaye iki ko uri kwiruka amasigamana? Tuza, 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 shira shira shira. Ahubwo ndebe. Kwirukansa. Ndebe. Ubaye iki? Ubaye iki gituma wiruka? Eh? Ubaye iki? Ndebera ko nta atankurikiye. Oya, ninde se, ko nta muntu mbona hariya, ko ntawe mbona? Eh? Reka nkwambike ingofero, ahubwo umbwire iki. Ntabwo Mbona yaje. Mutima washizemo, wabaye iki? Wabaye iki? Nta kibazo gihari, ahubwo shirimo mumbwire ikikwirukanka. Njyewe mpuye n'umuntu, noneho aransuhuza. Umuntu ki utuma umuntu yiruka atya? Oya, humura. Aransuhuje, arambaza ngo ugiye he? Ngaho. Ndamubwira nti rero ni ngiye mu kiganiro, hari ikiganiro turi gutegura gukora. Ahita abanga ikiganiro, ngo hey, ariko ntawaje. Oya, ntawe uhari, mbwira, mbwira, ntawe Ahita uhari. ambwira ngo mugiye gukora bya biganiro byanyu mwirirwa musebya abantu, ngo barabakoresha bakabambura. Ngaho. Ngo ndaje tubonane. Ahubwo rero kuri kuraryana. Oya, shira impumu, shira impumu. Niba ari ibyo, tugende twiyicarire hariya, ubundi ahubwo tubibutse ko ntabwo None ntabwo ari bo tuba tubwira, ariko Waretse tukiruka tukajya kugikorera hariya ntabwo hirya. Turi bwiruka kuko ntacyo tumuhungamo, ahubwo ukuri kuraryana. Niba ukuri kwamugezeho, umva, nibyo byiza. Ahubwo icyo nshaka, ndagira ngo twicare, ahubwo ushire impumu, twikomereze ibyacu, hanyuma uriya amenye ko abo ngabo niba nawe abarimo, ajya amenya ko niba yakoresheje umuntu aba agomba kugira gute? Ntawe uri Kumuhemba. Ntawe uhari, ntawe uhari rwose. Bwari uburyo bwo kugukanga, kandi n'ubundi ntazanagukanga nanagukomeretsa. Ubwo rero mbonye arebye hirya, kubera ko yarambwiye ngo ndaje tubonane, Uko niruka, mbega ubu nje mucika. Umweka munsi y'ikirenge. Ariko uriya si we. Wamurebye, wamurebye, ntabwo ari we, ntabwo ari we rwose. Akareka, ntabwo ari we. Humura, humura, humura rwose. Twicarire. Twicarire, ubundi twikomereze gahunda zacu. Nyine bajya bakoresha abantu, ariko bibuke nuko abo bantu bakeneye iki? Ibihembo. Bagomba kwishyura. Ibi bishyurwa. Ariko rwose nkumweretse munsi y'ikirenge. Mbega umuntu! Mu gihanduza. Umva. Ariko disi yaraguciye umutima, nyagutsindwa. Ndakubwiye ngo yari afite amahane. Ndamubwira ibyo rero, numvise avuze ngo ndaje tubonane. Ubwo ntabyo niwe musobanurira, kuko numvaga atari bubyumve, mpita Ntabwo rero yari buze agukurikiye, kuko ibyo ari byo byose, ibyo twavuze, ndumva ntawe twatunze urutoki. Ahubwo ni bya bindi nyine ngo iyo uteye ibuye mu ntuze, mu gihuru, iyitatse niyo uba uhamije. Reka da, baravuga ngo iyo uteye ibuye mu mbwa nyinshi, iyimotse niyo uba uhamije. Ubwo rero wowe icyo wazize ni ukuvuga ukuri. Ukuri kuraryana rero. Bantu rero mukurikira Jyawe Jado Artist Official Art and Tailoring, ntabwo twavuze umuntu runaka ku giti cye, ahubwo twavugaga ku bantu, mbega twasaga nk'abarengera abakozi. Hari abakoresha bakoresha abantu, ariko bakabakorera ibyo babasabye kubakorera, ariko mu by'ukuri ntibibuke ko bagomba guhabwa n'ibihembo bakoreye. Ibyo bakoze. Abo rero nibo twashakaga kuvugaho. Nta muntu twarebye ku giti cye, nta muntu twatunze urutoki. Niyo mpamvu tugarutse muri iki kiganiro kuri uyu munsi wa none kugira ngo tuvuguruze cyangwa se tubeshyuze amakuru twagiye tubona muri comment avuga ko hari abo twibasiye. Ntabwo twibasiye, ahubwo umuntu uwo ari we wese wumva ko afite ibyo akoresha abandi, nyamuneka turabagira inama yo kugira ngo muharanire ko babakorera ibyo mudashoboye kwikorera, ariko namwe muzirikane ko nyuma y'akazi umuntu aba akeneye guhabwa ibihembo Ibihembo. yakoreye. Erega usibye kwirengagiza, nawe ubwe akorera umushahara. Uwo mushahara bavuze ngo uku kwezi nturi buguhembwe, yewe ntibanabikumenyesha, ukabona ukwezi kurarenze, ukundi kuratashye. Ahaha, rahira rahira ko ubwo buribwe butakurya, nawe ukumva ugiye nko gusara. Byaba ari ikibazo gikomeye. Byiza rero ntukabikorere abandi, kuko noneho icyiza kibirimo, ibikorwa yakoresheje mu by'ukuri n'ubundi biba bifite budget yabyo. Ntabwo yagutuma ngo ngwino unsanire inzu atazi aho azakura amafaranga. Ayo mafaranga rero aba agomba kuzira igihe kugira ngo wa mukozi wakoresheje atahe yishimye, yewe n'ejo nunamukenera uzamubone, Uzamubona. aza gukorera ibintu byiza, kuko n'ubundi uba wamuhisemo kuko umuziho ko ari umukozi. Ibyo umukeneyeho abishoboye. Abishoboye, kandi ko karaza akabikora akanabishobora nk'uko umuzi, n'ibyo wamusabye ukabona arabikoze neza, muhembe. Rero wenda abo ngabo kuri iyo côté ni abantu wenda bambura totalement, totally. Ariko hari n'abandi mu by'ukuri uhaye umuntu ikiraka, sibyo, arakubwiye ati: "Nubwo nakoze iki kiraka, yego byaciyemo n'iki, ariko narahombye." Aguha details zose zishobora kukwereka ko koko yahombye, nta kintu yakuyemo. Ariko mu by'ukuri ibintu byawe, nubwo yahombye ariko yarabikoze, abishyira ku murongo, abikora uko wabishakaga, ariko yarahombye, nawe urabibona. Urangije urigaritse ngo twari twaravuganye, ngo ubwo ibyo twemeranyijwe ni ibi. N'ibyo. Ngufashe iwe. None se mu by'ukuri ko numva utari kumufata nk'umukozi waje akeneye inyungu? Ese noneho iyo umuntu yahombye, mu by'ukuri ashobora kuba hari n'amafaranga ye yongeyemo kugira ngo ibintu byawe bikorwe, sibyo? Bityo ya nyungu yari ategereje ntayibone, ahubwo nawe agahiramo. None se wamwumvise basi? Niba ubyumva koko, ukurikiranye amakuru ukumva yarahombye, cyakora aho wenda numva ushobora kumwihorera, keretse igihe wakurikiranye amakuru ukumva arakubeshya, ukabibona ko akubeshya. Ariko niba nawe ubibona ko yahombye, waretse kumuha ya nyungu, wenda basi igira uruhare mu gutuma ayo yongeyemo agaruka. Ariko niba rwose uri umuntu ushyira mu gaciro, Ukaba ukoresha umuntu uteganya ko nawe akeneye inyungu, kuko yaje gukora iwawe kubera ko hari ibyo ashaka kugeraho, hari aho ashaka kuva, hari n'aho ashaka kugera. Rero nyamuneka wikwirengagiza ko umuntu yagukoreye, wishaka kwirengagiza sababu zose ari kukubwira yahuye nazo. Niba akubwira ati: "Narahombye", mutega amatwi, ahubwo ugire uruhare mu gukurikirana: ese koko ibintu ari kumbwira nibyo? Yarahombye se koko? Mufashe. Mujye mutanga akazi ariko mufitemo n'umutima wa kimuntu. Reka akazi cyangwa uko dutanga akazi, uko dukora akazi, bibe ihuriro ry'ubucuti. Ntabwo ngewe nzaba inshuti yawe, ntabwo nzavuga ngo urukundo ruganza iteka mu bantu ntarwo wanyeretse wowe Reka data ntibyashoboka. cyangwa mabuja. Mu by'ukuri akazi kaduhuze, gatume mva kuri step imwe njye ku yindi, ariko kanansigire ko wowe nkunguke nk'inshuti yanjye, nungukiye muri ka kazi. Reka njye nibuka ko amafaranga nakoreye iwawe yatumye ntera imbere. Ni ikintu cyiza cyane, ni intambwe nziza. Kubera ati runaka yampembye amafaranga nyagiriraho umugisha, nabashije kuba wenda naguramo igikoresho runaka wenda kimfasha mu kazi. Biba byiza nyine iyo ako kazi kabaye ihuriro ry'ubucuti hagati y'uwagatanze n'uwagakoze. N'uwagakoze. Twebwe nicyo kintu twumva rwose cyagira akamaro, cyagira cyaba akamaro, cyiza kurenza ibindi, bityo urukundo rukaganza iteka mu bantu. Nyamuneka ntuzatanga akazi ngo uwo wagahaye agenda akubita agatoki ku kandi, ngo ariko ngo muzi Mr Ndanda, ngo atanga akazi, ngo ariko aragakubitwa n'inkuba. He. Eh? Imivumo. Ugasanga utanze akazi, yego baragakoze nibyo, ariko ka kazi gakurikiwe n'amagambo mabi bari kugenda bakuvuga bitewe n'uko wabitwaye. Yewe, ushobora no kuba n'ako kazi utakabonyemo inyungu wifuzaga, ariko byibura na twa duke twaziye igihe. Twaziye igihe. Twaziye igihe, bati okay, ariko nubwo umpaye akazi ndahombye. Nahombye, ntuyagarujwe byibura ngo uvuge ngo ayo nashoye nayasigaranye. Ni Ese koko ikibazo. murumva ibyo bintu ari byo? Oya. Rero abantu bakurikira bino biganiro, ntimukumve ko hari umuntu twibasiye, ntimukumve ko hari umuntu twibasiye, ahubwo ni umusanzu tuba dutanga kugira ngo buri wese wiyumva, wumva kino kiganiro, akumva kimukozeho, ameze atyo, ateye atyo, abikosore, abihindure, yumve ko agomba kuba umuntu muzima, akubaka sosiyete nyarwanda. Ntabwo wambwira ko uri kubaka sosiyete nyarwanda utifuza ko abantu batera imbere mu byo ubakoresha. Murakoze cyane. Rero ntabwo iki kiganiro tukivugaho byinshi, twari tugize ngo tubabwire ko ari umusanzu tuba dutanga, ntabwo ari runaka tuba ariko twanakwibasira. None se nimba waratwambuye, warananiranye, tureke kukuvugaho? Warananiranye. Nimba warananiranye, tureke kukuvugaho? Ariko niba wisanze muri iki kiganiro ukumva uteye gutyo, ugira ibyo ukosora, ubundi dutume urukundo ruganza iteka mu bantu. Turabakunda cyane. Rero mujye muri comment, mutwandikire, muduhe ibitekerezo, inyunganizi, ibyifuzo. Nushaka no gukorana natwe ikiganiro, utwandikire cyangwa se uduhamagare. Aho hasi muri description y'ikiganiro tujya dushyiraho contact zacu, dushyiramo nimero, dushyiramo email. Email. Ubwo rero watwandikira tukazahura, kandi tuboneka hose, aho waba uri hose twahagusanga, tukaganira, tukubaka sosiyete nyarwanda. Ciao ciao. Peace, peace. Hasta la vista.